Tuguhaye ikaze wowe ukurikiye amatwi ibiganiro bya True Men TV, tuguhaye ikaze. Nimba ari ubwa mbere, turagusaba gukora subscribe, share, comment, birakenewe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye kuganira twibaza duti: ese M23 kuba yafashe Goma arakurikiraho iki? Ayo ni amakuru n'ikibazo buri muntu wese arimo kwibaza uko bwije n'uko bukeye. Gusa amakuru ahari ni uko nyuma yo kuba M23 yafashe Goma, ubu amahoro n'ituze byagarutse mu mujyi wa Goma. Kuri iki gicamunsi rero, nyuma yo kuba M23 yafashe Goma, hakurikiyeho gutanga abasirikare b'abacanshuro bafashaga FARDC kurwana na M23. Aba barwanyi rero, aba bacanshuro turimo tuvuga uyu munsi, nibwo baherekejwe baciye ku mupaka uhuza u Rwanda na Congo, u Rwanda rurabakira. Mbere y'uko bagera ku mupaka babanje kuza, bageze ku mupaka u Rwanda rurabasaka kugira ngo barebe yuko nta bintu bishobora kuba byahungabanya umutekano w'igihugu, nuko rurabaganiriza, rurangije rubahereza imodoka zirabatwara zibageza i Kigali. Nibagera i Kigali rero baraza guhita bafata indege iberekeza mu gihugu cy'aho baturutse. Iyi M23 rero nyuma yo gufata Goma biri kuvuga ko yaba nka nyuma na nyuma igiye gushinga igihugu gishya cyitwa Kivu y'Amajyepfo. Iki ni igihugu gishya rwose cyaba kigiye kuvuka nyuma y'igihe kinini M23 ihanganye na leta ya Congo. Nk'uko mubireba rwose ku mashusho, murabona abo ni ba basirikare bari gufata imodoka berekeza mu gihugu cyabo. Ni abasirikare bagera cyangwa se banarenga 290. Abo bose rwose bagiye kwerekeza mu bihugu byabo. Barimo rwose babashaka, babaganiriza, bafata imodoka berekeza mu bihugu byabo nk'uko mubireba. Ikindi kandi, nyuma yo kuba M23 ibohoje umujyi wa Goma, rwose abaturage basa nk'aho biruhukije, batangiye kwishimira abo basirikare ba M23 barimo babafasha. Ni ukuvuga ngo babonye ubuyobozi bushya, ubutegetsi bushya, rwose ibintu birimo biragenda neza, bararyohewe, barimo barabyina, barishima, ndetse ejo cyangwa ejo bundi wajya kubona ukabona abaturage batangiye gusubirayo n'imirimo yabo itangiye gukorwa. Urabona yuko rwose barimo bishima, abasirikare banezerewe bari kumwe n'abaturage, barimo barabyina intsinzi, rwose urabona ko ibintu bimeze neza. Ndagushimiye rwose wari udukurikiye, turagenda dukomeza kubahereza amakuru uko agenda aza isaha ku isaha. Rwose nkwibutsa gukora subscribe, like, share and comment. Ndabashimiye, mugire umunsi mwiza rwose, Imana ibarinde. Ciao ciao, turi kumwe rwose, twitegure gutangira gusura igihugu gishyashya. See you, Imana ibarinde.